bajura kuko nyine amaraso baba bamucuritse amaraso yose yamuvuye mu mubiri incishi ziri kumujya mu muri mu mubiri mw'imbere inaha ku mutwe nahanga ko mberozi butaraza nyine umuntu yarebaga nyina akiva mu rukerera oya nta muntu wamukuye ahandi ura muntu yicuye hari kuko namaraso niho adendeje bye yari yabyimbye mu maso yari yabyimbye arafite udushyundu mu maso hano gurutse hafi mu gurutse bari banamukomerekeje mu mutwe uru rupfu rwa nyakwigendera waruri hagati y'imyaka 20 na 25 rwamenyekanye saa 12 za mu gitondo kuri uyu wa kane bamwe mu baturage bajyaga gusenga ubwo ibisambo byabirukagaho bishaka kubambura ibyabo ngo niko bahise babona uyu murambo nk'uko aba bahageze mbere babitangaje oya nta muntu wamukuye ahandi ura muntu yicuye hari kuko namaraso niho adendeje hari amaraso yatendeje bamwiciye hano rwose Yeah, aramugabo banyuzwa mu gitondo aravuga ngo nyine barabagiye muri niba ture mu gitondo ibyo bisambo birabirukankana bamaze kwiruka ibyo bisambo nyine bamaze abo bantu bamaze kwiruka abo bantu abashitsi ibyo bisambo bagarutse muri niba bavuye muri niba ture baraza basanga umugabo igamye hariya niwe umuntu waje yanyuza hariya rugo mu gasante yabitubwira tuje kureba dusanga igamye Maria basanga bamukubise ikintu mu mutwe ari kuva amaraso Nana nga nyine ijisho ryabyimbye nana afite ijundu Je nahageze nko mu masamoya za mu gitondo Umugabo waruzamutse nyine arimo azamukaho twari turi hariya mu kabuga aravuga ati hari ipfu bayiciye umuntu tuza tuje kureba nyine usanga umurambura hari nyine bamwishe Inaha ku mutwe nahanga ko mberozi butaraza nyine umuntu yarebaga nyina akiva mu rukerera jyewe naciye mwiri shyamba nko mu saa kumi zishyira saa kumi n'imwe za mu gitondo ngiye mu kazi ariko nahanyuze nta kintu na kimwe nigeze mpura nacyo mwiri shyamba ahubwo nagarutse nzanye umugenzi hano hepfo ngeza hepfo mbona hari abapolisi nzamutse mbaza umuntu se hano habaye iki arambwira ngo bahiciye umuntu bonye n'ahantu bamukurubanye hariya mu muhanda ariko gusa yari umwana mutari nko mu myaka 23 yari muto cyane bakomeza bifuza ko umutekano muri aka gace wakazwa ngo abaturage bavuga ko kugira ngo uve mu gatenga uzamuka ahazwi nko mu karambo ukinjira mu gahanda k'igitaka ngo biba bigoye cyane dore ko haba hari insoresore ziri kunywa ibiyobyabwenge byitwaje imihoro amahiri ndetse n'ibindi turifuza umutekano uhagije rwose ubwicanyi burakabije ngo hari n'undi baherutse kwicara ruguririya nubwo namubonye ariko ngo byarabaye dukeneye umutekano ugize ukabije icya bisa nk'aho ari abajura kuko nyine amaraso baba bamucuritse amaraso yose yamuvuye mu mubiri incishi ziri kumujya mu mubiri mw'imbere umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga ntiyafata telefone yacu ubwo BTN TV yavaga muri aka gace umurambo wa nyakwigendera warujyanywe ahabugenewe ngo barebe neza icyaba cyamuhitanye gusa imyirondoro ye yari itaramenyekana dore ko n'abaturage bose bazanye ngo baze barebe umurambo wa nyakwigendera bahakanye bakavuga ko nta hantu bamuzi nyuma rero baranatujyana nk'abaturage batuye hano ngo turebe ko twamumenye nge ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Kuri wa gatatu tariki 12 Mata nibwo itorero ry'ivugabutumwa ry'inshuti mu Rwanda kuri iri torero hiciwe abatutsi bahasengeraga abarimu abanyeshuri ndetse n'abandi Wingabire Geneviève nuhagarariye abarokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 mu itorero ry'ivugabutumwa n'inshuti mu Rwanda avuga ko kuri ubu ngubu yishimira aho bageze ndetse anagaruka kuri iki gikorwa muri rusange Uyu munsi turi kwibuka ku nshuro ya 29 abatutsi bazize genocide muri 1994 harimo ababyeyi bacu inshuti n'abavandimwe abo tuva indimwe abanyarwanda muri rusange bazize uko bavutse uyu munsi ni umunsi utunezeza cyane twibukaho abacu niyo mpamvu natwe uyu munsi mwitorero ry'ivugabutumwa ry'inshuti mu Rwanda twagize uwo mwanya wo kwibuka abari abayobozi abari abanyeshuri ndetse n'abari abari abakristo muri rusange
kuri uyu munsi nibo twibutse. Uyu munsi haraho twavuye hari naho tugeze nkuko inkotanyi iyo bavuze inkotanyi ni ubuzima bwacu nk'abarokotse genocide yakorewe abatutsi twahawe ubuzima kubwo kurokoka uyu munsi natwe twariyubatse abari abana twavuyemo abamama abari abahungu batoya cyane bavuyemo abagabo ubu natwe dufite imiryango twariyubatse dufite ubuzima kandi turacyakomeje kugira icyizere cyo kubaho. Pastor Mupenda Aroni ni umuvugizi w'itorero ry'ivugabutumwa ry'inshuti mu Rwanda akaba n'umushumba mukuru ku cyicaro cy'iri torero riherereye mu Kagarama. Anasaba amatorero muri rusange kuzajya baba hafi aba bagizweho ingaruka na genocide yakorewe abatutsi. Anabibutsa ko ari inshingano zabo mu kurwanya abapfobya genocide ndetse no kurwanya ingengabitekerezo yayo. Ya ubutumwa twavuganya mukuru nubwo kwihanganisha abaketse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi. Ikindi nanone ni inshingano zacu nk'itorero kwibuka abacu bapfuye muri genocide, ndetse nanone ni inshingano zacu kuba hafi y'abaketse ku icumu ndetse tubaremera, tubasura, tubihanganisha, tubakomeza, kuko niryo inshingano kandi naryo tegeko ry'Imana riravuga ko itorero ry'ukuri cyangwa idini ry'ukuri ni risura abababaye. Ikindi nanone twavuga uyu munsi nuko itorero rifite inshingano zo kurwanya ingengabitekerezo ya genocide, ndetse n'inshingano z'itorero kwamagana abapfobya amateka ya genocide ndetse no kuvuga ukuri haba mu ma social media ndetse n'ahandi tugaragaza ukuri kw'ibyabaye mu Rwanda, kandi nanone tugasigasira amateka yacu kugira ngo hatagire undi muntu hongera kuyatoba kugira ngo ayazane mu bindi bintu bidakwiriye nk'uko bamwe bo hanze bajya babikora bagoreka amateka bavuga ibidakwiriye. Rusi Monique umuyobozi nshingwabikorwa wungirije w'akarere ka Kicukiro asaba abanyarwanda by'umwihariko abaturage bo mu karere ka Kicukiro gutanga amakuru kugira ngo babe babona imibiri y'inzirakarengane zaheze genocide yakorewe abatutsi, dore ko bikigaragara ko hari imibiri itaragaragara. Mu nshingano dufite nk'ubuyobozi kandi twibutsa n'abanyarwanda bose muri rusange by'umwihariko abaturage b'akarere ka Kicukiro, nuko buri wese waba ufite amakuru ko haba hari imibiri y'abazize genocide yakorewe abatutsi itarashyingurwa ko yatanga ayo makuru. Kuyatanga biri muri bimwe bizadufasha gukomeza kwiyubaka, bizafasha abarokotse genocide yakorewe abatutsi gukomeza kubakika ndetse no gukomera, kuko washyinguwe mu cyubahiro yongera kumva umutwaro muto awutuye, kuko ababashije guha icyubahiro uwe wishwe. N'ubutumwa rero dukomeza gutanga haba muri kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi muri iyi minsi ijana, ndetse n'ibihe byose n'ubutumwa tuzakomeza gukangurira buri wese, yaba umuturage ugize akarere ka Kicukiro ndetse n'ugize igihugu cyacu muri rusange, kuko abazize genocide yakorewe abatutsi abishwe bakiri hirya no hino bataramenyekana ngo bashyingurwe mu cyubahiro barahari. Ni ku nshuro ya 29 hibukwa inzirakarengane zaheze genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba ni abaturage biganjemo abatuye mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Gatenga mu mudugudu wa Bigo. Bavuga ko umuriro bahawe na rege nta mbaraga ufite, ngo dore ko iyo akenshi bacanye ari benshi bamwe muri bo babura umuriro. Ikindi kandi kuba wacomeka televiziyo, radio, ipase ndetse n'ibindi bikoresha umuriro w'amashanyarazi ibi ngibi bitakora, dore ko kandi hari n'agace kari muri uyu mudugudu w'Abigo nako kadafite umuriro w'amashanyarazi nk'uko aba baturage babigarukaho. Ubona ko abantu nta muriro dufite benshi, nubwo baduhaye nta mbaraga ufite. Ubigera ku mugoroba nka saa moya ukagenda, ukagira ukagaruka saa sita. Ubona nk'umuntu ufite televiziyo
ntabwo uko yicuranga umuntu afite radio ntabwo uko yicuranga rero wo muri aka gace no kuvuga ngo ingaruka zo muriro umuriro ni mucyo cyane no kuvuga ngo rero iyo bibaye ngombwa ko uwo muriro ari kugenda wikupa ukagenda uzima ndetse ku buryo iyo uri no mu nzu ubona amatara ataka neza ukabona mbese ni nko kunyenyeretsa mabwa butadoha bwa kera wagirana umuntu ufite radio kugira ngo ucomeke zavuge ntabwo yavuga ngo iyo bigeze nka nimugoroba no kuvuga ngo usibye na televiziyo na telefone kuyicaginga umuriro wari muke cyane noneho ikibazo rwo cy'umuriro nanone no kuvuga ngo iyo yubaye nka ngombwa ugashiramo n'ubimenye ugashiramo nko mu masaha 9 ugashiramo umuriro nanone nko mu masaha 1 no kuvuga ngo kuva saa 8 nabwo wacana umaze kuwushyiramo ucana nko mu masaha 4 cyangwa saa 4 n'igice kubera umuriro muke iyo abandi bose bamaze gucana wowe nabwo ubona ubona nyuma watinze hashize nk'amasaha 2 umeza bifuza ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi ufite imbaraga ndetse naho utari bakaba bawuhageza badukore ubuvugizi nanone baza kwaduha umuriro kuba duhaye umuriro uhagije wagira icyo wakora n'ushaka gusudira n'urugero rusudira cyakogosha ukuba byatugirira akamaro rwose mwadukorera ubuvugizi n'abayobozi bakatwongerera umuriro nahayo Pierre Clevan umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Nyarurama avuga ko baganiriye n'ikigo gishinzwe ingufu z'umuriro w'amashanyarazi rege bityo ngo iki kibazo cy'umuriro muke uko bakizi ariko ku bufatanye n'iki kigo gishinzwe ibijyanye n'umuriro w'amashanyarazi ngo baragikemura mu buryo bwa vuba ikibazo cy'umuriro rero turi nabo turi uvugane n'abashinzwe iby'amashanyarazi rero nabo ko baba twifatse kuko ibyo ari byo byose ari umuriro bakoresha urebye ntabwo hari hasanzwe hatuwe bamaze kuhagata amasite ibi abaturage bavuga ko bakomeza kugenda bahuriramo n'imbogamizi zikomeye dore ko ngo hari n'igihe urarucometse telefone ariko bwake mu gitondo ugasanga na muriro na muke wagiyemo ndetse kandi ngo no kuba amatara yaka gakeya bimeze nk'aho n'undi bakiri mu icuraburindi ariho bahera basaba rege kuba yabongerera ingufu z'umuriro wabo ndetse naho utari bakaba bawuhageza nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.